twongeye gusuhuza ni Asiel and Mary nkuko bisanzwe n'ubundi tugiye twongeye kugira umwanya mwiza wo kongera kuganira ndahamya neza ko ibiganiro byacu bifasha kandi natwe burya biradufasha kuko hari ibyo mutwungura kimwe nuko natwe hari ibyo tubungura uyu mwanya rero twongeye kugira uburyo duhurira ahangaha muri gahunda y'ikiganiro cyiza ndashaka kubatera amatsiko uyu mwanya kugira ngo ikiganiro tugiye kuganira kibashe kuba ikiganiro kibasha kuza kubatungura mu buryo umwe cyangwa ubundi mbanje kubasuhuza rero kandi uyu muntu turi kumwe nawe arabasuhuje mukomere cyane amahoro y'Imana bane namwe twe tubakumbuye ya no mugisha tugize wo kongera kubona aka kanya kuba turi kumwangaha nkuko izina rya cano yacu ribivuga ni Asiel and Mary nyamara hari gihe bitaje bikunda ko dutanga ibiganiro mu buryo turi kumwe ahubwo buri wese akaba yabona kanya akagira ibyo abasha kuba yategura so niyo mpamvu rero uyu mwanya ngira ngo mbere yuko dutangira nsabe sheri wanjye kugira ngo asenge ahasigaye twinjire mu kiganiro dusenge urera urera mani ikiranuka izina rya rehabwa icyubahiro turagushimiye cyane turaguhimbaje tugushimiye kuko uri Imana tugushimiye ko wongeye kuduhereza aka kanya kugira ngo tuganire n'abakunzi bacu cyangwa se abadukurikira nyuma y'igihe kirekire tutari duherutse urakoze kutubacishije tugiye kuganira rero turakwambaje nguze ubane natwe twe kuvuga ibyo twishakiye ahubwo tuvuga ibyo dutekereye kandi umuntu wese udukurikira muri aka kanya tumusabiye umugisha we n'umuryango we mu izina rya Yesu amen ya murakoze rero dushimiye abantu cyane bakunda kuba bari kumwe natwe badukurikira ndetse nkuko nabivuze bakatugira bakagira bimwe na bimwe batubwira bishobora kudufasha kurushaho kugira ibyo dukora bifasha abantu mu buryo bugiye butandukanye niyo mpamvu rero abo bantu bose tubana muri ubu buryo tubashimiye kandi tubabwira ngo ibyo bakora byose turabibona kandi dukomeza kubishima cyane rwose ya uyu mwanya rero tugiye kuganira kuri topic ariko sinzi niba uri buze kumenya ariyo ni surprise kuri njye wese cyangwa kuburi bari abadukurikiye twese na urimo nanjye ndimo n'uziyo ni surprise nyabaye uyu mwanya nifuza yuko tuganira ku bijyanye n'ikiganiro umaze iminsi utegura ngira ngo ntabwo wari uzi ko tukiganiraho ariko nashaka ko tukiganiraho uzi ko ari surprise koko ikiganiro kivuga ngo muhindabyo ze akiriho ni ikiganiro wafashe umwanya ukagenda ugitanga ndetse mu kugitegura rimwe na rimwe njye natungurwaga no kubona nkibonye tukiri kuri YouTube nkibaza uburyo kino kiganiro muhinda byose wagitekereje n'impamvu cyakora iyo kivuga ni byiza kuko birubaka ariko se kuki wumvisha ari ngombwa ko kino kiganiro kigomba kubanza gutangwa cyangwa se kigomba kuba gitangwa ni ibiki bikigize ngira ngo numara kunsubiza icyo ngicyo turakomeza singaho ubu si umbwira ko tugiye kukivugaho nkagira utuntu ntegura oya ndabizi ko bifite well ikiganiro muhinda byose akiriho ni ikiganiro natekerejeho nk'igihe nk'iminsi itatu nyuma nkunda kureba ibiganiro bigiye bitandukanye kuri YouTube ariko ikintu cyabinteye ni impamvu ebyiri z'ingenzi iya mbere nk'uko nyine mvuga ku mateka yanjye
ya mbere n'ubuzima nyine naciyemo n'ubuzima naciyemo navuga ko butari bunyoroheye muri icyo gihe kandi muri urwo rugendo rw'ubuzima hakaba hari abantu bangiriye neza hakaba hari abantu babaye amateme nambukiyeho kugira ngo mbashe kuba ngeze ahangaha ndi nkora ibyo nkora mbese njye n'impagarike yanjye ndahangaha nuko Imana yakoresheje abantu ikindi nkaba njyewe mfite kijyanye n'icyo ngicyo ndi kuvuga muri njye nkumva mpora mfite ishyaka ryo kubwira umuntu ibyo mubwira akiriho niba ngukunda abo tubana mu buzima bwabo bwa hafi barabizi ndabikubwira ko ngukunda ntago nca ku ruhande ni ukuvuga ngo niyo ari ikosa wankoreye ntago ndindira ndabikubwira nkakubwira ntiwampemukiye ntago ngenda mbijyanye ariko nkimuka umuco wo gushimira abantu bakiriho hari abo rero nashimiye bakiriho hari n'abagiye ntarabibabwira ariko babizi ko mbakunda nyuma yo gutekereza ko ubuzima bwanjye ari ubuhamya bwigendera naravuze nti ni byiza ko nabusangiza n'abadukurikiye kuko harimo ibyigisho bikomeye cyane nuko icya mbere n'ubuzima nanyuzemo byabanje kundwaniramo ndavuga se ntago bizafatwa nko kwiexposa ko ubuzima bwanjye mushyira hanze n'iki mbitekerezaho nza gusanga ubuzima naciyemo butantera isoni ntabwo buntera isoni habe na gatoya niyo mpamvu nabonye ari ubuhamya kubera ko uyu munsi tuvugana ntago nkiburimo ahubwo ndahamya ineza n'ibitangaza Imana yagiye ikora ikoresha abantu nuko rero nafashe umwanzuro wo kujya ntanga ubuhamya ntawe nagishije inama kandi mu buhamya bwanjye hazamo umuryango wanjye nari nzi ko yenda bazambwira bati kuki biriya bintu bivuga n'iki n'iki ariko ndashimira cyane famiye yanjye ndashimira cyane mama wanjye ndashimira cyane abavandimwe banjye nibo bantu ba mbere bantera ingabo mu bitugu nkiri hanze ikiganiro cya mbere cyarebaga ubuzima bwanjye bwite ariko na mama nkamushyiramo ikiganiro cya kabiri cyo cyarebaga famiye yose ariko nta n'umwe wigeze abigiraho ikibazo ibyo rero nabyo byanteye imbaraga ntatandukiriye rero indi mpamvu ya kabiri nkuko nababwiye nkunda iyo nabonye akanya nkunda kureba n'ibiganiro by'abandi naje gusanga abantu benshi muzakorera inama ubwo bushakashatsi ikiganiro kugira ngo kirebwe kugira ngo gikundwe ni uko umuntu aza akarira akavuga ibibi yakorewe runaka arampemukiye nagiriwe gutya na gutya noneho kugeza ubwo njye naravuze nti abantu bazageraho bumve ko abantu bose babaye babi sibyo abantu babaye babi ku buryo nta muntu ugikora icyiza umugore azavuga umugabo nabi umugabo avuga umugore nabi umwana avuga ababyeyi nabi ababyeyi bavuga umwana nabi nza gusanga hari indi side y'ubuzima abantu batajya bashyira ahabona ngo bayisangize abantu nabo bibigishe nk'abana bakiri bato bareba ibyo biganiro babasha gukura bazi ko ubuzima ari ubugome gusa bakaba bumva batanishimiye cyangwa batanaryohewe n'ubuzima ariko ndavuga nti reka njyewe nshyireho umwihariko sinzi niba hari abandi bantu babikoze ariko njyewe nabitekerejeho nabwiye ko nabo byamfashe iminsi itatu nabitekerejeho ndavuga nti reka nshyireho umwihariko wanjye mvuge inkuru zanjye bwite nshimira abantu ndabizi neza ko ibiganiro bitazanshirana kuko nabwiye ko ubuzima bwanjye ari n'ubuhamya bwigendera sibyo n'izo mpamvu ebyiri zatumye mbitekerezaho kandi nkanabishyira mu bikorwa
nshimira cyane abantu banyeretse ko bakunda bino biganiro, nshimira cyane abantu bampaye ubuhamya bw'abantu bamaze gushimira kubera ko natangije, navuga ko ari challenge natangije. Ya urakoze cyane, ngira ngo ugerageje gusobanura koko ukimara gusoma uriya mutwe w'ikiganiro Muhindabyo ze akiriho. Muhindabyo ze akiriho. Ngira ngo ikita cyumvikana nuko izi ndabyo urimo uvuga akenshi dukunda kuzibona umuntu atakiriho. Ngira ngo ni ikimenyetso dukunda gukoresha cyane iyo umuntu atakiriho, tumusezeraho tukajyana indabyo, ugasanga abantu byanabatwaye umwanya ndetse n'ubutunzi. Ariko ni ikintu cyo kigaragaza ko uwo muntu nubwo agiye abantu bamukundaga, bidakuyeho ko bashobora kuba banamwanga, ariko ubikora we abagaragaza ko uwo muntu rwose ugiye yamukundaga. Ibyo bikanajyana wenda n'ibindi, wenda tutagiye kure uraza kureba ugasanga akenshi iyo umuntu apfuye atakirimo ubuzima, abantu bakora uburyo bwo kumuherekeza, ariko ari abamukunda ari n'abamwanga. Akenshi ku muntu ugiye guherekezwa apfuye ntabwo abantu benshi bakunda kubimenya, nta nubwo wabyitaho, ahubwo usanga abantu bose bagaragazaga ko uwo muntu bamukunda. Hari abantu babona umuntu apfuye kandi banamwangaga ariko bakajya ukabona rwose amarira yawe arenze, niba ari amarira y'urukundo cyangwa se ari ay'uburyarya, utapostinga agapostinga, urumva umuntu utaranamenye niba yaranarwaye. Yego, urumva icyo ni ikintu gikomeye cyane. Hari ukuntu umuntu utakiriho tumufata, hari ukuntu tumufata ndetse dushaka nko kugaragaza nk'aho ari kubona ibyo turi gukora, ngira ngo niyo kintu gikomeye cyane. Aho rero ukimara kuvuga Muhindabyo ze akiriho, izo ndabyo urumva aho ziganisha, ariko nuko bijyana no guha agaciro umuntu, nyamara uwo muntu yagiye. Uwo urashaka kuvuga ngo dutange indabyo umuntu akiriho, nazo zijya zitanga, nizo washakaga kuvuga cyangwa ubusanzwe uko yukoze umuntu hari indabyo tubona nk'umukobwa hayumu hajye n'umukobwa uhereza umusore ahereza nk'umukobwa kubera ko bakundana, ibyo turabizi ko bijya bikorwa. Ese indabyo uri kutubwira aho ngaho ni zimwe ziherekeza umuntu, ariko uko wavuze akiriho wenda wasanga arizo, cyangwa se zinavangitiranyije na za ndabyo zindi zinatangwa zigaragaza ko ukunze umuntu? Ubusanzwe indabyo ni ikimenyetso cy'urukundo, nicyo navuga, yaba umuntu akiriho yaba umuntu atakiriho. Ako nibura iyo umuntu akiriho muzabibona cyane cyane ku ma Saint Valentin, abantu bacuruza indabyo rwose barunguka, ndakora barunguka indabyo zikabura. Ni ikimenyetso, sibyo? Cyuko ururabo uruhereza umuntu kubera ko umukunda. Niyo umuntu yapfuye rero akenshi ziriya ndabyo ntekereza ko ari ikimenyetso cy'urukundo, kugira ngo wereke wa muntu ko wagize ute wamukundaga. Itandukaniro ririmo rero muri byombi ni uko akiriho abibona za ndabyo akazihumuriza, sibyo? Akanezezwa nazo. Abantu bakunda indabyo nkanjye cyangwa se kuzihabwa barabizi, indabyo nyine turazikunda, zisa neza, zirahumura, nyine ni igisobanuro cy'ibintu byinshi. Rero iyo urumpaye njyewe nkiriho mpita mbimenya ko nkunda. Bitavuze ko udashobora kurumpa, ushobora no kurumpa utankunda, ariko nibura warumpa. Sinzi niba wenda turi bujyane neza, uko ndi kucyumva njye nuko nabitekerezaga ibyo uri kuvuga nibyo, ariko hari aho numva nanjye nagucarenje ngaho gatoya. Nari ngikomeza ariko ntacyo urakomeza n'ubundi. Ariko icyo nshaka kuvuga, topic yawe irakomeye kuko ni Muhindabyo ze akiriho. Kuko akenshi dukunda guhatanga indabyo umuntu atariho, icyo ni kimwe. Icya kabiri,
izo ndabyo nubwo nange narinzivuzeho naho razisobanuye ariko ziratandukanye niwe ngo umuntu ukunda yumuhaye ururabo nyine hari icyo umushakaho urumva uramukunda urifuza ko nawe wenda nyina abona yuko umukunda nyira ngo icyo kirumvikana ariko umuntu wapfuye indabyo byana sinzi niba hari icyo uri ko uburi kumushakaho ngira ngo niho biri buze gutandukanira ubihuje n'ibiganiro maze kuntu maze gukora muhinda byoze akiriho wagiye utanga ubuhamya bw'ibintu byagiye bikubaho ndetse n'abagiye babikora ngira ngo ntabwo ari uko abo bantu hari ibindi bintu bakeneyeho sinzi niba byumvikana ntabwo ari uko hari ibindi bintu bakeneyeho ntabwo ari uko bakeneye ko babona ko bakunze oya ahubwo nuko wowe unyuzwe n'ibyo wageze gute bakoze nubwo bo bataba bazi impamvu zawe nubwo bataba banabyibuka aho rero niho bikomereye cyane nyenshi wakugirira umuntu neza ariko atazi ko hari neza nazirikanaga aho rero niho biri buze gutandukanya wenda za ndabyo wavugaga indabyo hereje umuntu wo kumukunda hari n'ikintu uri kumushakamo ariko indabyo uzaha wa muntu ariko ntago buri gihe uhaye indabyo wese hari ikintu uri kumushaka oya umukunda ariko nuvuga ngo ni nyine ibyo ndi kuvuga niho biri butandukanire nyine ushobora guhaheza umuntu indabyo kubera ko hari icyo mwifuzaho ko nyine tugira urukundo rwacu ko rugaragara nyine ko ruhari ariko nshobora no gushimira umuntu nta n'ikindi kintu kiri hirya yo kumushimira ngira ngo nicyo hari abashaka kugaragaza kuko aba bantu indabyo ze ubundi ni nk'igishushanyo ntabwo bisobanuye kuri bufate indabyo zose uzifate kuko nk'abo nshimira njyewe hano ntabwo nta na rimwe ndashimira ntanga indabyo ni meaning bisobanuye ikindi kintu nshatse kuvuga ngo shimira umuntu mubwire ko umukunda ngira ngo nicyo nifuzaga ko dukomerezaho ku bijyanye n'imibanire abantu babaho wabivuze neza wagaragaje neza ko abantu uburyo babayeho hari abantu bagira urwango abandi bakagira urukundo iyo ukurikiye ku mbuga nkoranyambaga kino gihe ntabwo ari imbuga nkoranyambaga ahubwo ni ibintu byose bitanga amakuru dushobora kuba twabona usanga inkuru nyinshi ari ibintu bibi pe umugore yishe umugabo yishe umugore umubyeyi yishe umwana umugabo n'umugore batandukanye kubera impamvu runaka uyu yagambaniye kanaka ugasanga ni ibintu byinshi bavuga ariko kugira ngo uzabone umuntu uvuga ikintu cyiza cyabayeho ukakirikose ubuhamya bwinshi butangwa abantu barira uwawumva nyine buganisha kugahinda abantu bagize ariko ntabwo tujya tubona noneho n'ubundi buhamya ku ruhande ni gakeya ntabwo mvuze ko butabaho ni gakeya aho ubasha kubona ubuhamya bw'umuntu akugaragariza yuko burya hari n'abantu beza bariho ibyo rero bihereza imbaraga Satani akabona ko nta bantu beza bariho kandi abantu beza bariho hari abantu beza bariho kandi koko bariho abo bantu rero beza uko tugaragaza babi Imana ikeneye ko natwe tunagaragaza abantu beza twabo beza badukoreye ibyiza iyo ni imibereho y'abantu mu mibanire yacu iyo umuntu yakugiriye neza ukabifunga ngira ngo ntabwo uba ufite ubuhamya bwiza ariko iyo umuntu yakugiriye neza ukabizirikana ndetse akabasha kubera hari ubuhamya wagiye uvuga nanjye mfite ubwanjye navuga n'undi wenda afite ubwo yabasha kuvuga ariko hari ubuhamya wumva ukumva ari Imana gusa yakoraga ukumva ari Imana yabyikoreraga atari umuntu urebye mu muntu urumva wagiye ushyiraho n'abantu babaga bafite nk'uburwayi bwo mu mutwe ugasanga umuvuzeho ibintu ukumva mu by'ukuri wamufata nk'umurwayi nyamara atari we ahubwo hari ukuntu Imana iri kumukoresha hari uburyo bwo kubona abantu beza ibyo bashobora gukora ariko hari n'ubundi buryo twongera kubona yuko Imana igifite uburyo bwo kuba yatabara abantu bayo binyuze mu bandi bantu nicyo navugaga ku mibanire y'abantu ikindi numva nakomeje gutekereza kuri iki kiganiro ni uburyo abantu
tubaho nkuko wabivuze akenshi yubonye umuntu agiye nibwo utangira gutekereza ibyo wagombye kuba waramukoreye kandi aragiye ntarubwa nibyumve icyo ni kimwe na bibiliya nabitubwira neza yurebye mu mubwiriza igice cya 9 ku murongo wa 5 habivuga ko ibijyanye n'urupfu ko bapfuye bamera hagaragaza ko umuntu yapfuye nta migambi abagifite nta rwango nta rukundo nubwo ngo tekereza gukorera umuntu ikintu adashobora kuba yazirika adashobora kuba yamenye adashobora kuba yanezererwa kugikoze nibura niyatana gushimira ariko akabibona ko abikoze nta nabibonye harabibonye usije ko tubikora kubera ko nyine mu byukuri umuntu yagiye abari umuntu wacu tugomba kumuherekeza kuko harahaba giye kandi tuba tuzi nyine harabo ariko icyo kintu ntabwo tujye tukizirikana yuko mu buzima bwacu bwa buri munsi umuntu agira igihe akagenda icyo warakoze kugitekerezaho ni byiza ko dushimira abantu batugiriye neza bakiriho ariye twatekereza ngo iyo bagiye bagenda babijyanye ntabwo bagenda babijyanye n'ubundi babi babyiyumvamo byose ni wowe ubi tuvuga nk'umuntu umu zirandabyo duhereza abantu cyangwa dushyira kumva twitwaza ko abantu basinziriye zirandabyo nkurikije imyizerere yanjye nibyo usomye muri Bible nuko zirandabyo mu byukuri ntaho zihurira n'uwagiye ahubwo zirandabyo ntekereza ko ari twebwe n'amarangamutima yacu tuba tubikora ariko akenshi hari n'ababikorera kugira ngo abaje muri ibyo birori byo guherekeza umuntu babone ko uwo muntu wamukundaga hari n'abaza kumuhaya agaciro ego hari n'abaza bagaharanira guhabwa ijambo hari n'ababara ngo ntibabahaye mikoro ngo bavuge kandi mu by'ukuri birashoboka kuri uyu muntu yamaze n'amezi 3-5 ari kwa muganga ntumenye ko yarwaye ntubimenye na gato hari indirimbo niba ukaba utaruzi n'amakuru ye uko yari ameze ugashiduka baguhamagaye cyangwa ubibonye babipostinze arisenete bigeze bakina korale aba atwara mucyo ntabwo ndi kwibuka neza yavuga ngo bakunda abapfu kuruta abazima usanga abantu bakunda abantu bapfuye cyane usanga nyine uko ubivuga niko bigenda ariko byagombye guhinduka tukazirikana umuntu akiriho kuko nawe bigira icyo bimumarira nuvuga ngo umuntu ukiriho ibyo umukorera nawe ashobora kubikorera n'undi kuko wabikoze cyane ashobora kuvuga ngo tiens bya bintu burya narabikoze none byagize impact ingana gutya ku muntu reka noneho nkomeze ngire neza niba hari umuntu niba naragukoreye ibyo ngibyo arashobora gusigara avuga ati ka kantu nakoze koroheje kuriya kavuyemo ikintu gikomeye kuriya agahita avuga ati burya kugira neza ni byiza bikaba byamutera gukomeza kugira neza gitsindagire cyane kuko urumva tugeze ku rwego duhamya gutekereza ngo kw'abantu twese turi ku isi tuzagira igihe tukagenda tugiye gute urumva dusiziye muri musozi abantu kubitekereza ese kubera iki ntagira ibyo nkora kano kanya mu gihe ngihumeka kandi nkabikora undi ugihumeka hari imirimo dukenerwa kuba twakora turi bazima cyane hari ibintu byinshi iyo tujya dutegura nkabaze mbona mu gitondo hari kuri social media imwe nabonye bagaragaza umuntu wapfuye noneho bamushyingura mu modoka kuri abama bashyira umuntu muri serikeye rero bamushyize mu modoka ihenze noneho rero bari gutera urwenya ngo dore uko umuntu upfa akunda imodoka bigenda ngo bayimushyinguramo ariko ikibazo nk'icyo wavugaga iyo modoka uwo muntu urimo ntazi ibyo ari byo ntazi ibiri kuba hari n'abajya bavuga bati niyo mpfa muzangenze gutya ntimuzandenza ariko ababivuga ari muzima yamaze kuva nk'umwuka ntacyo ngira ngo ibi byongera kugaruka mu ihame rya bibiliya tugomba kongera gutekereza ku buzima bwacu mu gihe turiho n'imibanire yacu n'abandi niba umuntu yakugiriye neza
ni byiza kubizirikana icyo ngicyo nicyo icya kabiri n'ubuhamya n'ubuhamya kuko twibwira ko abantu buri gihe hari babi ari abantu babi hari n'abantu beza ubwo n'ubuhamya ikindi wenda uza kutubwiraho uravuga ku bantu bagiye bagira neza kandi tugomba no gushimira ese abagira nabi bo bizajya bigenda bite nge rero buriya cyangwa ntabwo cyangwa abagira abakugiriye nabi bo ntabwo bitaho oya bo ntabwo mba nshaka kubavugaho kubera ko ntashaka kwimika ntabwo nshaka ko abantu bahora bumve abagize nabi gusa sibyo ariko njyewe buriya nkurikije imyumvire yanjye aha yisubiyemo ntabwo nyumvise neza urashaka kuvuga ngo ntawe twagombye guhora tuvuga ibibi gusa ahubwo tuvuge n'ibyiza kuko bihari bifasha abantu yego ariko akenshi usanga ibyiza bipfundikirwa yego hari igihe bipfundikirwa ariko se ibyo bibi byo tutabivuze tutabivuze ngo abantu bamenye ko biriho cyangwa ahubwo biravugwa nyine bibi kandi ari byo bivugwa biravugwa ahubwo dukeneye no gushaka ibyiza tuvuga byatuma abantu bo cyangwa byafasha abantu kubyigiraho nabo bagakora ibyiza ariko njye mba mbona n'abadukorera nabi twakagombye kubashimira nubwo wenda cyaba ari ikiganiro cy'ubutaha umuntu wakugiye nabi se wamushimira uya ndakubwiza ukuri tugiye dufite ubuhamya nuko yenda umuntu ata nk'uko nabivuze njyewe nashatse kwivugira ibyiza gusa nta mpamvu yuko tuvuze nk'umuntu ukiriho ahubwo cyangwa uvuze ngo umuntu akugiriye nabi kuko n'ubundi uriho kandi yakugiriye nabi ntabwo wagombye guhora ugenda umwikoreye kuko ntacyo biri bukumarire nyine birakuvuna nyuma yuko bikuvuna tekereza nko kuvuga umuntu ibibi yagukoreye akiriho ntabwo umufashije noneho ukabishyira nko kuri social media nka gutya ntabwo umufashije ahubwo umuteye igikomere sibyo ariko nari nshatse gusubiza cya kindi warumbajije hari igihe umuntu agukorera ikintu kibi ukanamutwaraho umutwaro ariko nyuma wasubiza amaso inyuma ingaruka cyateje ukabona ari Imana yakoresheje uriya muntu ukumva wanamushimira biragoye kuko akenshi nyine nk'abantu tureba ibyaka kanya ntabwo tureba wenda kure ariko nk'uko bivuga hari igihe tunyura mu nzira zigoye zinaremereye zirimo ibibazo ariko ari uburyo bwo kudutegura ngira ngo n'ijambo ry'Imana rivuga ko ibigeragezo akenshi aba ari uruganda biza bihetse ibisubizo aba ari uruganda umuntu anyuramo kugira ngo nibura agire aho azagera binyuze muko gukomera akomejwe n'ibigeragezo yanyuzemo icyo uvuga nicyo kandi ntabwo nanjye nagihakanye uracyatsindagira yuko dukeneye kugaragaza ibyiza abantu bakora kandi birahari hari ibyiza abantu bakora ari njyewe ari nawe n'undi nawe uwo ari wese udukurikiye jya utekereza jya ufata umwanya utekereze ubuzima bwawe bwa buri munsi wumva nta muntu wibana ngo abeho wenyine ibyo ntibishoboka hari abantu rero bagiye batugirira neza mu buzima bwacu kuva tuvuka kujya kugeza uyu mwanya ariko tujya dufata umwanya ngo tubatekerezeho niyo neza bagize tuyibashimire muvuga ngo kuyimushimira bihita bimuhana w'izindi mbaraga zo gutekereza uburyo yarushaho nyine hari nk'ukuntu uba ubona nyine abantu nyine babihaye imbaraga yenda yego umuntu yakugiriye nabi ndetse nk'abantu babanye ugasanga abantu barabanye babanye imyaka 20-30 baradivorushije ni urugero ugasanga ubuhungiro ari umugabo ari umugore bagiye kuri social media yankoreye ABCD akageza kuri Z uriya muntu mu by'ukuri mu myaka 30 baba barabanye nta kintu cyiza ese umuntu utagira ikintu cyiza mwagera ubwo mubana imyaka 30 gute urumva nyine biragoye bo birashoboka ariko nta muntu waba mubi ndakabyita 100% ngo ahagure mu icyiza gusa nyine uko kamere zacu zimeze n'uko duteye ibibi bigira imbaraga kuruta ibyiza bavuga ko ikibi gisakara kuruta icyiza hari n'igihe umuntu ashobora gukorera ikibi
kimwe kigapfundikira ibyiza nyine niko bigenda kenshi niko bigenda kenshi ariko nkuko turimo tubivuga ni uruhare rwanjye ni uruhare rwawe nuruhare gutekereza gongera gutekereza ngo ese ni iki nakora mu rwego rwo kubaka umuryango kwita kubyiza kurutuko nita kubibi kuko ibibi byitayeho akenshi buryo binaguteza ikibazo ngira ngo twiye tugirana ikiganiro kijyanye n'uburakari ngo uyu muntu akugiriye nabi urarakara kuko urakara ni wowe uri kwiyangiza uri yangiza birangira ubundi ari wogize ibibazo byinshi kuruta wa wundi warakaye kuko rimwe na rimwe agiye ataba byumva reka dufate ko umuntu warakariye yameze nk'umuntu wapfuye ukuvuga ngo umuntu yapfura murakari yari umuntu wapfuye bakajya bamu yari umuruzi bakajya bamutera amabuye kandi yapfuye yarangiye byarangiye bakagira ngo hari n'abagira ngo n'imico yo gukubita imirambo ukibaza se katari n'uri kubyumva icyo uri gukora ni iki urumva uri kumushinyagurira ariko ntari no kubyumva ni bya bindi navugaga ko ibyo dukorera uwapfuye ari twebwe tuba turi kubyikorera ni amarangamutima yacu ntagaraye dukeneye rero gufata umurongo wo gutekereza neza nk'uko ikiganiro kibivuga muhinda byose yewe ndubona hari n'abantu benshi bagombye kuba bafite ubuhamya wenda bose ntabwo umuntu yabageraho ariko niba umuntu afite ubuhamya bw'ibyiza ni byiza kubuvuga niba hari umuntu wakugiriye neza ni byiza kubivuga kuko ari we biramufasha bikamwubaka akumva yuko ibyo yakoze burya kuko hari n'igihe abantu bagera neza nawe kugira neza kenshi abantu babitegura ahubwo ujya kubona ukabona biraje ukabikora hari n'igihe bitegurwa ariko ushobora kubitegura ariko hari n'ibiza gutyo ukumva bikugiyemo kuguma gukora neza ukanabikora nyine ubitegura ugakora nk'aba tuvuge nk'abantu nka ya famiye tuziranyeho yagize gutyo ikagenda igashaka ikibanza ikubakira umuntu utishoboye utaragiraga harara urumva baramwubakira barangije bamushyiriramo uburiri intebe mbese barangije baramufata baramujyana nka surprise baramubwira ngo ngwino tujyane baramujyana agiye kubona bafunguye inzu bati guhera uyu munsi iyi nzu ni iyawe urumva ko babaga babiteguye rega hari abantu bafite imitima cyane rwose yo kugira neza barahari ngira ngo rero ikiganiro gisa nk'aho turi kujya ku musozo ariko nubwo twajya ku musozo hari ibyo tuguma gutekereza nk'uko ubivuze kugira neza bwa buhamya urimo uvuga ntabwo bwashoboka nta bantu bagira neza cyane nibyo koko tuzabivuga tuvuge tuti muhinda byose ariko ninde wari buhinda byo ni wa muntu wagize neza aho ruzingiye ni ukubaho ubuzima bwo kugira neza kugira neza kandi nk'uko wakomeje kubivuga akenshi ntabwo abantu babikora kuko akenshi hari igihe umuntu agira neza atazi iherezo ry'ibyo uri gukora nyuma yaho ukazabibona ibyo bintu niyo byagombye kubaka abantu kugira neza hari abavuga ngo ugire neza udategereje yuko hari igihembo kiri inyuma cyangwa izakugarukira ariko iranagaruka ariko ibikora uzi ko izakugarukira bikore ugomba kubikora ngira ngo kugira neza ni ikintu gikomeye cyane hari igihe usanga abantu dukunda kurwana n'ubuzima bwacu bwa buri munsi urumva ntabwo bishobora kubaho ko wabaho ufite abantu bose bakumva bagukunda cyangwa se wumva ukunzwe nabwo ijana ku ijana uko biri kose hari utuntu tuba turimo ngira ngo rero urese agomba gutekereza akavuga ngo ese ubu buzima mbayemo ndi ikibazo mu bo tubana nabo ndi igisubizo ese abantu bamfasha ubuzima bwanjye bwa buri munsi ngira igihe nkabatekerezaho nkumva yuko hari icyo bakoze kandi reka mbite ko ari ukwigomwa kuko nabo ukora nabi bibaho no kwirengagiza ntugire icyo ukora bibaho ngira ngo murabizi ko ibyo byabaye kuri Pilato yari azi uko Yesu biri bugende ariko aranga afata umwanzuro utandukanye n'uwo yagombaga gufata hari n'igihe ubona abantu bafata imyanzuro ihebanye mu by'ukuri n'umutimanama wabo kuko umutimanama ukagira icyo ukubwira ariko umwanzuro ufashe ukaba utandukanye n'umutimanama wawe ni byiza rero guhuza ibyo bintu
ukiga kugira neza kandi nubwo tuvuze ngo ubikore utazi kugaruka ariko ineza abanyarwanda ni bavuga ngo iratinda ariko ihera uko nukuri ushobora kutayibona direct ku muntu wayikoreye Imana ikakoresha undi muntu akazabigukorera ngira ngo twasoza turarikira buri muntu wese wowe nkudukurikiye kugira ngo uyu mwanya nawe uje mu mubare w'abantu batanga indabyo umuntu akiriho niba ufite ubuhamya wibuhisha jyubuvuga buvuge abantu babwumve niba dukunda kuko hari ubuzafasha niba dukunda duha indabyo zacu tukiriho bitubwire tukiriho niba kandi twaragukosereje bivuge tukiriho umuntu abimenye niba yaranagukosereje gusaba imbabazi kwa nyige umuntu akosa atabizi cyangwa kumva ibintu nta mbaraga yabihaye iyi si turimo turabagenzi cyane turi n'abantu abantu bari mugezeyo muhuriye muri bisi burya buri wese agira igihe akavamo ndakavamo ndakavamo nta mpamvu yo guhura muri bisi ngo abantu baharwanire iyi si turiho turabagenzi imige turabagenzi rero tubane neza dukore ibishoboka ngo ntazibana ngo zibure gukomanya amahembe birashoboka ariko twe guheranwa n'icyo ngicyo ahubwo dutekereze kubaka ibyiza kandi birashoboka twimike icyiza ngira ngo rero dushimiye buri wese udukurikiye kandi nk'uko nari mbivuze uramutse ufite ubuhamya dufite uburyo bwo kuvugana nawe kugira ngo ubutange ushobora kubutanga mu buryo runaka ariko ushobora no kubuvuga mu bundi buryo cyangwa tukabugutangira nabyo birashoboka birashoboka kuko ibyo bintu birubaka buryo ubuhamya burubaka bwubaka umuntu hari n'igihe abantu bajya babura uko bakwitwara kuko nta buhamya bufatika bafite ariko umuntu ufite ubuhamya bufatika habaho ubuzima bwiza kandi agafata n'imyanzuro myiza ndumva wadufasha rero mu gusoza ndetse no kuduha umwanzuro dusoza rero nk'uko twabivuze ni mutyo tugire neza twigendere umunyarwanda yaravuze ngo gira neza wigendere ubwira umuntu uko umukunda akiriho niba kandi hari ikosa wamubonyeho bimubwira akiriho wirindira ko apfa ngo ujye kwandika hari n'abantu umuntu apfa ataramusabye imbabazi akajya kwandika kuri sitatisi sinagusabye imbabazi byagenze gutya na gutya uri kubwira umuntu kandi atari bimubwire akiriho sibyo bimubwira akiriho kandi uzaba ugize neza nshimire abantu mwadukurikiye nshimire abantu muhora mudukurikira nshimire abantu by'umwihariko bari bamereye nabi cyangwa bamereye nabi shehe turabakumbuye dukumbuye ibiganiro byanyu muri kumwe donc ubu rugendo rw'ubuzima abantu turi busy ku rwego wisanga tubuze umwanya wo kwicara gutya ngo dukore nk'ikiganiro yabona biranze ko duhura akicara niba abonye break atari kumwe n'undi agafata ikiganiro cye n'undi agafata iki nta kindi ariko tuzajya tugenda tubikosora nubwo bitaba byoroshye abantu bimara kugira ngo tubone ikiganiro cya babiri buriya tubamenere ibanga nk'ubu habaye ryari oya bigoye biba bigoye ni ukuvuga ngo turindira ko abana baryama nta nyoni tukamekinga shuro ko basinziriye mu gicuku nyine tukarara tuzikora niyo byonyine urumva dufite akazi ka buri munsi n'akazi ka buri munsi nyine kugira ngo tubihuze ni uko turi gukora ibiganiro bya nijoro muzabireba muzasanga ibiganiro bya babiri iteka tubikora nijoro ubwo rero akenshi nyine biratugora iyo imirimo ari myinshi biranga ariko turashima Imana yo yongeye kutubashisha tuzajya twiyaranja umva twiyaranje nibura nka buri cyumweru tubahe ikiganiro turi kumwe cyangwa niyemeje ibyo ntazashobora ntabwo byoroshye nari ndimo nshimira rero reka nshimire abadukurikiye nshimire abantu badukunda nshimire abantu badusabira kuko hari abantu rwose biyemeza kudusengera barahari
mbasabiye umugisha aho muri hose ikindi mbibutsa ko nubundi turi abantu banyu muri abantu bacu mwongere nyine mukore bya bindi dukunda kubasaba musakaza ubutumwa bwacu ngo bugere hose musharinga ngo nugusharinga ndi kuvuga kugira ngo na wa wundi utaramenya ko Asiel and Mary bahari abimenye akore subscribe aturebere mu biganiro kugira ngo mudufashe kuvuga ubutumwa ndetse no kugira contribution duhereza society tuyemo mu gihe tukiriho urakoze cyane reka rero dusenge mu rwego rwo gusohoza iki kiganiro tubashimira ko mwabanye natwe kandi tunatekereza yuko n'ubundi nkuko tubigize umukoro mu butaha tuzumve ko ikiganiro cyabafashije ushaka kwandika utanga commentaire cyangwa comment umwanya urahari aho wakwandika ushatse kutuvugisha telefone zacu ziba ziriho ndetse message wayohereza ngira ngo uburyo bwose bushoboka ariko tugafashanya mu gihe turi kituriho mu gihe tukiri bazima mu gihe tugifite amahirwe yo guhumeka mu gihe tugifite amahirwe yo kurebesha amaso tukamenya abantu batugiriye neza tukabasha kubashimira bakiriho tubikore tunabibutsa ko ntago dukorera kuri YouTube gusa hari n'izindi platform dukoreraho TikTok tuyiriho nka Ciel and Mary Instagram tuyiriho nka Ciel and Mary ntuzagire urwitwazo rero urakoze dusenge yego mana yacu dukunda uri mwejoro turagushimiye cyane tugushimiye urukundo uduhozaho tugushimiye ukuntu ubana natwe iminsi yose izina ryawe nirihimbazwe amen tubonye muri kino kiganiro ko dukeneye gusobanukirwa neza nubwo isi yanduye ariko ubwiza bwawe buracyagaragara hari abantu beza bariho kandi natwe twese dusabwa kuba beza dukeneye kugira abo dufasha kandi dukeneye gutanga ubuhamya ku badufashije reka rero iyo mbaraga imeze ityo ntabwo twayibashisha ahubwo kereka turi kumwe nawe niyo mpamvu turaritse mwuka wera nkajya mu mitima yacu arabatwumva barushaho gusobanukirwa neza kuba ko kuba kuri iyi si iyi si ari icumbi turiho nyamara udutegura kuzama ubwami bwawe abazama ubwami bwawe ni abakunejeje mu gihe bari bari kuri iyi si ni ababashije kugira ibyo bakora bituma ingoma yawe bashobora kwamamara reka rero twongera kugusaba kugira ngo umuryango wacu ukomeze kuha imbaraga dusabira n'imiryango yose dusabira abatarakumenya kugira ngo babashe kumenya izina ryawe ibyo bakora byose bibashe gutuma izina ryawe rihabwa icyubahiro tusabira mu izina ryawe Yesu amen. Bye sawa mugira amahoro.